Chicken ndagukunda. Kuba girlfriend wawe. Nyine niwe muntu ufite mu buzima numva ko ufite igice cyinshi kugeza ikimarira ku buzima bwawe. Shakisha ubuye ahantu nawe usone nayo wewe nagari aho hari ahantu duciye mu gahegene mubuza hatanu ya so kuvuga gutyo bizanto nyeruye ngo mpabone inzu muri Kigali n'uko nisigaye ziriya nase ko bigize umuntu utabone ko nsiga gukora cyane ni byabira kanyene usanzwe zinawe ariko nandi rwagoye ubona sara amayebera arimo nyine ariko harimo utuntu nawe itamusigaye Stars. Cyari kure nawe uri kuransetsa ubone se ari cyo atwaye. Shandi kona nari nyine nuko naje twicira mu tuyira. Zikarike zinahangaza akunda kuvanga abantu. Cyane. Ariko ndabona ntacyo baye wakintu. Nabiki se mani. Abasigaye barigize umurasta. Impeta ibiki. Kono ndabona ni sawa. Nza kajama muri iminsi kayo kakwitaho. Akajama yawe. Muzimana iki? Ahubwo ko utari kunyakira nyine. Mbayo. Ubu mvuri guhumeka neza. Ubu ratangiye. Sona nawe umunsi ndafatikira. Okay gusa mwana nawe arantuma. Arakana kagakobwa nawe arantuma ngaha kakaja kuzanira utuntu kuri botika ye. Agasherisi? Aguyemo. Nashoro wakino. Abasherise bo muri iyi minsi ugira ngo sidanje man. Simona kumwirizi hariya se. Ngwese. Egana no sinangiye kapatire. Urumva dukobwa twa tudahari. Wallahi cyo. Ndabaza ko yasoma utagira wongeye ko. We ntabwo wandoga mani. Baza wandoza. Tagira mu rugo gatangira ko kumpamagara ngo munda ndi kuribwa. Twatuvomye ari hepfo ariko. Oya. Atesage ntabwo yabona se. Nonese. Cyane so man buri usanze nari ngiye kugenda. Ngiye. Ari umutipe rero no mujema nari ngiye kureba harakara kandi gutegura muri weekend. Burya nanaryama ariko kansanga ari birenze se. Wewe ndabuze joking man nge ndyama mu buriri bwawe sibyo nibiki. Umva se. Man no niba byajaguye niba rasoze sinzi nyine nkabona ibintu binzanye n'ubyumva kibikize man tubeseye byose na amafaranga afite ndabeze gahunda zawe n'Imana wangurije 5k nzaya gusubiza iki ntabwo ndakuguza sinjya ngusaba oya uranguza pese ko uje yasubiza wakintu utayasubije naguhitana man mera ryaba yafunze umutwe ntabwo arekana ikarage ku nshuti nyine to aya bibaho man umva nyine ngubwire chicken man how was it today aza n'ibyanze n'akaye kajama kangiye kangiye uzabaze man umva nyine ngubwire man tubeseye sibyo nyine it's been like nyine tumaze nk'imyaka nk'itandatu turi inshuti kumva nyine turaziranye cyane sana ngaho menya ngo ari iki ukamenya ubuzima bwanjye nyine buri kimwe cyose nyine uri my best friend. Nikise sikamona uri go icyo kintu ngifite amatsiko ntabwo nasaze right ndabizi nyine njya ngira aba boyfriend tukagira aba girlfriend tukamenya izo story zose but nyine tora dushwana n'ubundi nyine ni ibintu nyine bihora bimeze nkaho bisa kisubiriza niki nikiza nashwanye nandese ko nk'umuzi nishwanye n'umuntu abari wowe bwawe ni hoteli ya intambwe ya mbere uje kumusaba imbabazi simashwanye nande cyane kibazo dufitanye ubimenye cyadeje twanerukana kera pe
ntikize shika ndagukunda kunda gute just we are friends okay sibyo ntabwo bihagije urukundo nkunda sindiko ndagerageza kubisobanukirwa pe ndabona turi inshuti unisanzuraho as a best friend bisanzwe biri aho ngaho ariko ndumva ibyo ngibyo bihaye it's enough nshaka kuba girlfriend wawe nyine niwe muntu ufite mu buzima numva ko ufite igice cyinshi kugeza icyo umarira ku buzima bwanjye ko niwe umenya ibyambabaje niwe umenya ukuntu ntwara nyine I'm sorry nyine nanjye nisanze nagukunze okay Pepsi okay thank you so much sibyo kubw'icyo cyizere wangiriye no kubw'iyo ntambwe wafashe ukabimbwira okay muri ubu buzima kugira ngo ubone umuntu ugukunda by'ukuri bya nyabyo ni amahirwe atabona buri wese sibyo unfortunately ndimukunda undi mukobwa ufite undi anyway bagira ikibazo sibyo wambi ko bihiye ntabwo namuca inyuma nta kibazo na kimwe bifitanye nawe sibyo rero sosoro wenda ntabwo tuzi icyo iminsi duhishiye bishobora kuzashoboka mu gihe kiri imbere but right now I can't ntabwo birashoboka hari undi nanjye ntari umutima wawe sibyo kandi ntibigutere ikibazo sibyo okay ndabizi kugira ngo umukobwa atere intambwe aza kubwira iryo jambo ni ikintu gikomeye mu buzima aza abwira umutipe ngo ndagukunda sibyo singutesheje agaciro please nanjye numva sibyo ndamye neza ko bitagushimisha kukubesha nkakubwira ngo nta kibazo tukabijyamo sibyo nanjye ubwanjye sinkwanze yego pe nta n'icyo ngushinja nta mico mibi nkuzimo ariko ntabwo byashoboka basi nta nubwo waha agaciro igihe tumaranye okay Pepsi nakubwiye ntabwo byashoboka please nyumva inkundo ziri aha hanze aha ntabwo nifuza yuko nkunda naba nk'abari aho ndiko ndabona aha hanze aha ngaha sibyo inkundo zo guhora buri kanya kubeshabeshanya guhora mu bibazo bidashira uwo turi kumuranyuze sibyo ni ukuri ndamukunda kandi nakubwiye nta n'icyo muhora bene wenda ndabona banabamagaye sorry Nise kumeze gutya shaka ufite icyo nkanabizi ariko nebyo wasana nabizi ko nago muheruka no kuri telefone singi kubona nukimvugisha bigenze gute wambwiye ikibazo ufite nta kibazo mfite ariko ahubwo usuvuye mvuye hano ruguru gatoya wese uvuye hehe nkivuye hariya hirya kuri cya gipangu kirarangiye ariko urakonje ntabwo ko usanzwe umeze ntese meze bite meze neza kubangamira wambwiye sha please ahubwo nanjye reka nkubaze umeze neza
kubera iki ntabwo meze neza warandwaye meze neza nta kibazo uvuye isi zino nzira na hehe nabikubwiye mvuye ku gipangu kirarahiriye cye gipangu nzi ko haba ipangu bibarika byose mbizi okay wampa inzira nkagenda se si kuki kwirukanka cyane ufite ikihe kibazo ese ko isi ugenda reka tuzavugana ikindi gihe ubu ngubu nk'uko ubibonye rwose pe ntabwo meze neza Ni karibu. Yego murakoze. Ecari. Ko ntabamenyeze. Ndi inshuti y'umwana wawe. Umwana wanjye uwuheze. Fiesta yawe nashaka. Nuje kureba. Yego. Yarasohotse gatoya. Reka mba njye kumukurebera. Nta kibazo. Kumuhamagara kuri telefone yarasohotse gatoya. Tubabarire kuba tubaruhishije ariko. Oya ntaje. Yego. ariko undi cike undi ugira ubwenge cyangwa ufite ikihe kibazo mu by'ukuri habaye iki ariko kusanga ngaha nicaye nta namwaramuse nta no kumbaza amakuru nta kintu na kimwe uzi gusa just guhita wifata gutyo no ako Fiesta basi wagiye umpa agaciro basi ukanyumva none ahangaza muri niki kwanze ko nagusubije naguha igisubizo niki kindi ukeneye iyi nzira nakujije kuyinjiramo basi icara basi twumvikane sibyo numvikana nawe numvikana iki ako Fiesta ibyo ko ngukunda ntabwo bizi sibyo basi urashaka nkora iki ni kihe kintu wifuza ko naguha kugira ngo uha agaciro ubusabe bwanjye ukunda nde njyewe Fiesta nakubwiye ko Fiesta atashobora gukunda chicken mu buzima bwe niyo nabyuka nsanga urukundo rwawe rwaje maze narugarura okay ariko basi gerageza inyumva ubundi bwa rimwe gusa ndabigusabye sibyo nizeye ko ugiye kuvuga ibindi atari urukundo ntabwo biri kure yawe n'ubundi ni kimwe simbishaka please no winkoraho ariko basi ngerageza ndakwinginze ngerageza basi even one month gusa sibyo ngerageza just contesting ndakwinginze mu byubahiro byawe noneho sibyo Fiesta no nakuje kunkora ariko winkoraho aho gukeye harahagije basi nyumva sibyo please basi nyumva bwa rimwe basi ngerageza umpaye amahirwe ndakwinginze uzira ikindi cike no sohoka hano sohoka hano sohoka genda sohoka genda sohoka sis waje ryari Fiesta muri ubu buzima umuntu ugira amahirwe abona umuntu umukunda niba acika nagukunda ko icyo utamukunda inshuro nyinshi uzasanga twiruka ku bantu twumva ko tubakeneye nyamara tukirengagiza abatwirukaho nyamara wandi uba ukwirukaho niba uba ugukeneye bya nyabyo kuko akenshi usanga wandi wirukira utari wateganya mu buzima bwawe ariko se Fiesta chicken ubona atwaye iki chicken aragukunda kandi buriya biba byiza iyo ukunze ugukunda
kuko akenshi usanga umuntu ugukunda umwegeza hirya wumva ko utamukeneye, nyamara nawe ugasanga wowe wirukira nawe ntabwo ukeneye. Mugani wirukira ugusiga ugasiga ugusanga. Ntabwo nzi kuririmba but Chicken aragukunda kandi murakunda. gusa Fiesta njye ku bwanjye nta kintu na kimwe nagerageje gukora. Ni ukuri ntabwo ashaka kunyumva, sibyo? Nta kintu na kimwe ntamweretse kandi mbigerageje igihe kinini, nanambwiye ati basi ngerageza, sibyo? Mpaye mahirwe, nta kintu na kimwe ariko arashaka kunyumva, sinzi impamvu. Pepsi, yego wenda ibyo bintu uvuze ndabyumva kandi biranumvikana. Nshobora kuba wenda namukunda, mfite undi nkunda nawe ngasanga wenda nagankunze, ariko njye nawe turaziranye. Sohora umbwira ko ukunda chicken. Ikindi kandi ntuzi ko ari we mukuru, genda cyari umwana. Babara rero winyoshya ngo nkundane na chicken, ahubwo nk'uko bivuze chicken wambabari ugakundana na sister wanjye. Ntabwo nkunda Fiesta, ariko wowe uramukunda. Nanjye wari umbwiye ngo kuko nkunda nkundane nawe, nawe kuko umukunda nakunda mwakundana. Njye ndacyari umwana. Chike, ntubona ko nyiri umwana? Usi wakumva nkundana nawe sister wanjye agihari kandi ari we mukuru, urumva byagenda gute? Mwambabariye basi mugakundana mwebwe muri babiri. Okay. Fiesta, gerageje kumva ibyo umbwiye, sibyo? By'ukuri sorry, ntabwo nari mbizi wenda yuko yanabikubwiye Pepsi ko ankunda, ntabyo nari nzi ko mwigeze kuba mubiganiraho. Gusa hakugira ngo nkomeze nirukanye inyuma cyane, ngerageza gutakaza imbaraga nkumvisha ko ngukunda. Ikirenze no kuri ibyo wanampaye ubusobanuro, yes birumvikana. Anyway, mboneye no kugusaba imbabazi kuko nabigerageje kandi ukaba utabyemerewe. Even n'amategeko ntabwo bitwemerera, sibyo? Kandi your sister arankunda by'ukuri. Icyizere yangiriye, agaciro yampaye akampitamo, ndumva ntagatesha agaciro, sibyo? Wenda uko iminsi tuzakomezanya nawe y'ubuzima, yes bizaza, sibyo? Kandi nanjye si mwanga for sure, ahubwo no ku mutima wanjye waramaze kuba focused nawe, ariko nta kibazo. Pepsi, I love you too.